Urayijyamo utayishoboye cyangwa urapfa urajya ku igare? Ndajya ku igare nyine. Wigende ukora ibyo ushoboye. Wenda ascenseur rero niba utayishoboye urajya kuri escalier. Ya modoka se niba utayizi ukayicokoza yo n'ibindi imvura irakunya. Urihangana utegereze rero, kuko n'ingaruka nke zo kuza. Nahamagara sécurité, ambwira ati sécurité. Icyo gihe rero abantu aba. Mbaza nkubaze nka gutya, etaje iri hano ni ndende cyane, ifite ni tower nka 19 hafi 20. Ni izihe nzira ebyiri wakoresha kugira ugere hejuru uri kugenda ujya ku ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, mpaka ugezeyo? Ni izihe nzira ebyiri wakoresha? Ni ebyiri n'ubundi, reka nzikubwire. Ascenseur, wakoresha ascenseur na Ascenseur se bayikoresha ute? Bayinjiramo, wamara kuyinjiramo ugafunga ukizamukira. Ukizamukira. Nose uyinjiyemo. Ukanda kabiri bakakubwira ibindi bisobanuro, Kanda kanda gatanu. kane kugira ifunguke, ugakanda kane. Wamara kwinjiramo bakakubwira kugira wongere uzamuke, kanda kabiri. Uri kutubeshya rero, reka nkubwire ukuntu babigenza. Ukinjira mukanda ukanda nuza aho ushaka kujya kuri niveau ushaka kujya. Kugira ngo ifunguke winjire. Ukikanda kuri kabiri kazamuka. Nose uri gukanda kuri kabiri utari winjiramo. Ati Oya. umva se, ati Nose gute? urakanda kuri kabiri. Urakanda kuri kabiri izamuke, nigera aho igera kuri niveau ya kabiri nyine irahita ifunguka. We ascenseur. Aba ari ibintu Nose iyo byesitaye. niveau ya kabiri uraba wagezeyo, urayitanga kugerayo gute se? Ujye Oya, mbwira ndakuntu ukuntu bigenda. urakanda Ndakuntu winjira. bigenda, wegera ascenseur, ukajya imbere ya kamera ikakuzuminga, ikabona ko ushaka kwizamukira. Ubundi ka ascenseur ikifungura. Oya, umva ukuntu ikora nyine iyo ushaka kugenda. Wayibaza impamvu itari kwifunga kandi ko Nose uri kuyibaza kandi nawe Hari Urayitegereza. imibare ukanda kugira ibone ifu. Oya, nta mibare, irazamuka ikamanuka mu Ahubwo kumanuka abandi urayitegereza. bari kuvamo irifungura, nibwo winjiramo. Ibyo byo gutegereza n'ibiki? Urayitegereza ahubwo. Ngewe inzira nakumva yakoroha ni escalier. Ubundi se Oh, escalier zirarushya. Escalier yego zirarushya, ariko nta ngaruka Rwose nyinshi. nimba ari kuri etaje 19 uzagera. Wazagerayo umunsi wose. Icyenda umunsi Wazagerayo wose. umunsi wose, ariko urumva. Nese wowe ascenseur igupfiriye mu nzira kugira bazayikore byagenda? Mpamagara RIB nkayibwira ati RIB, hano hari ikirego cya ascenseur. Akoze muri etaje haba harimo ascenseur zingahe? Haba harimo imwe. Imwe ikujyana mu cyerekezo ugiyemo, harimo nyinshi zitandukanye zijyana Hari mu izamuka cyerekezo. n'imanura. Nayo Imanuka. aba ari imwe. Nese Zose iyo igira mwe umurongo iyo mwe umwe. umuntu ayizamukiyemo yagera ku ya 19 ikagaruka ikagera ku ya 15. Ihazenguruka. Yamara kugera ku ya 15 ikabona undi muntu uri ku ya mbere, ikongera ikamuzamura, yagera iyo hejuru ikongera ikamumanura. Ugategereza. Ikamugeza aho ngaho, none Wewe uri ugategereza gutegereza. ugaheba. Ntabwo waheba, ati gute? Ifite Waheba. ibifite Waheba. baba barayesitaye ku Nose buryo kandi iragira. uwaba ayikeneye wo hejuru uyikeneye ikongera Kandi aba ari ikamusubizayo. imwe. Rero niyo mpamvu igihe nakoresha escalier. Escalier nizo zifite ingaruka zitagoranye. Oh, Iyo ziragoranye. ascenseur, ni urugero nkoramo muri iyo ofisi wenda ya kuri level ya 12, ngiyemo nakererewe, iyo ascenseur nyigezemo Kandi abantu umuriro wagiye, sibyo? Umuriro wagiye, ntabwo irazamuka. None yo. Ubundi icya mbere ukoresha Igezemo amaguru. hagati igupfiriyeho, network zirabuze kuri telefone, wenda uhamagare kuri Njye reception nakubita bagufashe. kuri ukuntu nabigenza rero. Njyewe uzi ukuntu nabigenza? Nakangurira abantu bafite etaje kuzajya bashyiraho na za drone, ku buryo bagushyira mu kadrone ukizamukira. Mu kadrone ukizamukira? Kuko Hari igihe ascenseur bitashoboka bitewe n'ikoranabuhanga iyo nzu Byashoboka. ifite. None se icyumba kimwe wabonamo ukuntu wagitobora kugira ngo ya drone nuyigeramo Ubundi utobore nihita ikindi igeramo kizamuka? ubundi. Ubundi etaje ingana iki ifite ascenseur, ifite n'ibyumba biba bifite ikarita ibifungura. No, umuriro ugiye nabwo noneho uri hasi, ikarita noneho kugira ngo itabona ukuntu ucuranga ikarita. Iyo karita. Nizo ni ingaruka za tekinoloji. Icyiza rero Njyewe ibyakorohera Iyo rero ufite ni uko waca amaguru kuri ushobora escalier. gukubitamo agatsi Nibyo bitarimo nibyo bitarimo rero ingaruka. kujya muri ascenseur, kuko nibyo byiza, kwa ascenseur ukinjiramo uhita uyibona, ariko amaguru. Ukugenda, ukagenda, ukagenda, ukazamuka, ukazamuka. Niba nabyo neza wowe. Ugenda amasegonda, ntabwo Iyo utinda mu bigupfuye. nzu. Nyine njye nagenda muri ascenseur kuko Nese igihe ascenseur igeze hejuru, byibura ikabona undi mukiriya wo kumanuka, nawe wakongera ukamanuka hasi? Oya, ntabwo wakomeza kumanuka hasi. Wowe ujya aho igiye, aho wakanze ikahajya. Nese mu gihe ugiye kuyifata hari undi muntu igiye hari undi Nose hari muntu uwundi kuri yatwaye. Wundi muryango wakanze kabiri, noneho yagerayo. Igera kuri kabiri agasohoka, wowe ikagumya Mwese rero, ukagwamo. umwe akanze kabiri, undi akanze umunani. Ikabura amahitamo. Ntabwo ibura amahitamo. Igasubira Uwakanze muri nyuma. zeru, igasubira muri Kuko zeru. nawe Oya, yasubira kuri ukoresha zeru telefone. ikabamanura. Nga nawe uzakoresha telefone. None se igihe wagiye muri ascenseur, niba ari imwe, niba ari imwe, niryo ruguru. niba ari imwe igihe Uzandike nimero muri telefone. Eh. Nubwiye guhamagara, ukande kuko guhamagara nako guhita ubikoramo byose. Urebe. Ako wakanze mbere niko, ako wakanze nyuma niko karakunda. Ako wakanze nyuma niko karakunda. Ukandiye rimwe biba Ntabwo byumvikana, biterwa na tekinoloji ya telefone, sibyo? Ariko ibura amahitamo. Ntabwo ascenseur ibura amahitamo. Yayabura. Ijya aho hanyuma bakanze. Oya. Yabura Yati amahitamo. uzi ukuntu None byagenda? se Yahita ibasubiza hasi, mukongera mugakanda umubare umwe mwemweranyijeho. Ntabwo yabyemera. None se ni urugero, bakubwiye ugiye kubara, uhere kuri rimwe Ugeze uza ku munani. None se urataruka kuva kuri rimwe uhita ugera ku munani, cyangwa urahera kuri rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, Ese ascenseur iraba? Ascenseur ntabwo ibara. Ascenseur nayo ni urugero nashaka kuguha. Ascenseur niwo yibarisha ku giti Nasi cyawe. kaburetse mbabazi, mu gihe ugiye kuyijyamo, undi muntu yarangije no kuyividuka, yagiye, yazamutse, urategereza niba aragera ahantu akajya ahandi, akajya ahandi. Nta n'umunota wategereza kuko irihuta cyane. Nicyo kintu nashaka. Irihuta si nawe ari kwihuta, nawe ari kwihuta, ashaka kuzamuka akazana amatasi, akamanuka, yamanuka akazamuka. Azi ko hasi bakanze wenda kabiri, nawe agahita avuga ati: "Aho kugira kuba ko ndi kwihuta, reka nawe imite nkanda 12." Yahita ijya kuri 12 rero, ihita ijya kuri 12. Ari hiri. Ari hiri. Agahita yongera akiva. Yahita iva, yahita yifungura rero. Ugikanda kuri 12 niho yaba iri, yahita ifunguka. Igafunguka rero. Ugasohoka. Ugendera ugakora akazi kawe uko gitegereje ko yinjira. Oya. Oya, iki Nta muntu utegereza. ihita imanuka. Ihera ku nka gutya. Ngewe niba ngiye kuri kabiri, ugiye kuri gatandatu, ku cyumba cya gatandatu, ngewe ramanzi nsige kuri kabiri we. Nose kwa kundi umuryango utari wafunguka mugeze Nose kuri wowe 12 yo mwemeranyije. gatandatu. Noneho Ascenseur igenda umuriro ukagenda itari yafunguka. Icyo gihe ni za ngaruka nyine twakubwiye. Kwaba yagezayo ijya guhita amena akajyango ugaca mu Ingaruka nziza n'ingaruka mbi, haba tekinoloji, haba n'ibintu byaremwe n'Imana. Ariko Aho ingaruka kuko mbagira inama. Iyo ngaruka Kuko wagenda ntiyumvikana. n'amaguru. Iyo etaje Mbese ubuze mu buriye mu mwuka, buri mu mwuka. Ntabwo ujya ubura umwuka gusa ubwo Iyo ibyo bintu etaje bajya wabikora. Ascenseur si wawubura, si ibibanye hose, si uko waba uri Nabyo kuyibura. wawubura birumvikana, kuko ntabwo umuntu azi ibyaremwe n'abantu uko bimeze, wenda ibyaremwe n'Imana. Njyewe ukuntu nabigenza kugira nitabare. Iyo tekinoloji rero nakoresha niyo kugendesha amaguru. Ni amaguru nayo ushobora N'imiryango. Munsi nka za miryango zikaraga. Zemye. Umwe aciye hirya n'undi agaca hino, mugakubitana, umwe akawukubita Ati n'undi nawe akamugaruka. nababwira. Rero Iyo zijyamo etaje ababyize. bayimenagura bakayikuramo imiryango, niyo ascenseur, bakazaba bakoresha amaguru. Amaguru garatinda. Ikibazo ni uko gatinda kandi umuntu ashaka kwihuta. Garatinda kandi Iyo ubonye ascenseur yagutindiye rero, uca mu nzira Ushaka kwihuta ukajya muri ascenseur, umuntu ukagenda ukamara Ngoro amasaha wa 3. 3. Gutyo nibwo waba wihuta. Izo nizo nazo ni za Nazo ni ingaruka nyine. Rero njye nkigikandaga muri ascenseur. Gupfiramo. Ukuntu ubundi kugira winjiramo byagenda, wakanda ibuto byo ntazi nanjye ngo ryitwa ngo iki, ukayinjira. Icyo gihe rero utarizi, ntabwo wamenya aho rirakujyana, ahubwo Ariko avuga haba hari ati abasekirite. ukinjira. Njye namubwira ati: "Sekirite, ko iki ascenseur itarimo gukinguka? Ngwino Ukamubaza uyinkingurire." ushinzwe iki, fungura vuba, akagufungura. Urugero, haba hariho amabuto abiri, icyatsi n'umutuku, sibyo? Ubizi ute se? Ngenda bizi kuko Kuko arabizi, yaranabikoresheje. Okay. Ibuto wenda ry'umutuku ni urugero dusapoza, ntabwo abaheresha Ni bakoresha urugero. Umutuku n'ubururu. Ukanda ku ry'umutuku wenda riragenda. Ntabwo ahantu hose wapfa kugenda bashireho amabuto yonyine, hari aho haba handitse kugenda no gusubira hasi, sibyo? Ukanda ku Kubyisobanura. Nose yari mu Cyongereza handitse, utazi Icyongereza wabikanda gute? Handitse mu Gifaransa noneho. Mu Gifaransa ntacyo nshoboye, ntabwo nayikoresha. Njye natamamagara sécurité rero ibi. Sécurité se urajya kumuhamagara gute? Sécurité ari inyuma ya Sécurité arinda. Hari n'abasekirite baba bashinzwe service mu Service. Natamubwira ati Ndetse uwo musekirite. Namukeneye igikombe cy'amazi. Ahantu hose biba bisaba kugenda n'umusekirite, hose ni amasekirite. Ntabwo bisaba no kugenda n'umusekirite, ahubwo icyaba Ubundi wayifunguye, wayinjiyemo. Wayinjiyemo. Oya. Nose ahubwo wowe uyijya muri wenyine? Wapi, aba arimo n'abandi wenyine. Ugiye muri wenyine. Eh, none uyigiye muri wenyine. Hariho Wacokoza kenshi noneho. ujya muri wenyine. Wacokoza. Birashoboka, ariko ntabwo wambwira ngo uracokoza ibintu utazi. Eh? Ntabwo wacokoza ibintu utazi. Ngiye ku bwanjye, ninjya gukoresha iyo ascenseur, ndajya kuyikoresha nizeye yuko nyishoboye, sibyo? Eh, utayishoboye wasohoka ukajya ku masikariye. Ukajya gukoresha escalier. Njyewe nahamagara sécurité akabimfashamo. Sécurité waba umukuye. Ya portail. Sécurité wabafasha. Wabanza witoza kwiruka kugira ubone uburyo uzamuka. Nawe wese usanze atabizi. Wamanza wajya mu gasiporo kugira ubone Ubundi ascenseur ikwamye ni ukugenda, ukagenda ukamanza wakora siporo yo kwiruka, wamara kuyikora ukajya kuri escalier. Ukiruka. Mu gihe se ufite ibintu byinshi byo kujyana aho. Wikoreye nk'ibipapuro bya ukuzana kilo. Dayihatsu ukayiparika imbere y'iyo etaje. Oya we, mwebwe muri kudukinira. Mwe muri kudukinira. Muri kudukinira comédie. Mureke twumvikane, niba ascenseur utayishoboye, koresha amaguru. Gusa amaguru nimba ugiye kuri niveau nk'eshanu. Muri iki gihe rero. Reba mudasi, reka nguhe urugero. Ushoboye gutwara igare, hariya hari imodoka, kandi imodoka niyo iragutwara neza. Imvura iri kugwa, urayijyamo utayishoboye cyangwa urapfa urajya ku igare? Ndajya ku igare. Wigende ukora ibyo ushoboye wowe na ascenseur rero, niba utayishoboye urajya kuri escalier. Ya modoka se niba utayizi ukayicokoza, yo niba imvura iraguye. Urihangana utegereze rero, kuko ni ingaruka nke zo kuza. Nahamagara sécurité, ambwira ati sécurité. Icyo gihe rero abantu Baza ngo ascenseur ikora ite? Ascenseur uburyo ikoramo. Ni ukuyinjiramo ugakanda niveau ushaka kujyaho, bigakunda. Hasi ni niveau yo kubakisha, ukanda niveau etaje, wamara kuyikanda. Eh, imvura iraje, iraje, iraje. Tubareke bazabyigirira, bazatera commentaire, tujye tubatera amatsiko. Areka nibyo bya mbere. Akabazo tubafitiye nose ahubwo tubagira. Tegereza agace ka kabiri tujye kugisubiza zikaribyo. Part two, part two ni iki?